iyo hagize utanga ubuhamya akenera kurira njye ahantu nkarira nkihanagura bikarangira akora ku buryo nta muntu muto wishobora kubona ko narize ariko mba mbikeneye mba numva mbikeneye njye uko nakaryamye nubitsinda nakoze ku buryo ntaza kunyeganyeza kunyeganyega nkora ku buryo nta muntu wanturuka hafi wangera hafi ngo abone ko ndimo guhumeka Imana njye njavuga ngo Imana yarandinze niko njye mbitekereza muri iryo joro imvura igwa nashatse guhaguruka ngo kuri 25 bashyira 26 nashatse kugira ngo mbyuke njye kugama wenda mu ku rubaraza rwa Kiliziya nahagurutse gatatu nikubita hasi kumbi bantemye simbi sinahabare bantemye nta makuru mfite noneho bigeze bimaze kunanira nibwo nafashe icyo umwanzuro ndavuga ngo ndaryama ahangaha uza azaza nyice ngeze ahantu nshaka kugira ngo hagire umuntu uza ndangize ndamubura njya mvuga ngo umunsi Imana nimfasha nkandika igitabo nanjye nshobora kuba nzamera nk'abandi ko urupfu rwanyanze mu by'ukuri nageze ahantu nshaka umuntu nyica ngo andangize burundu ndamubura bukeye kwa 26 baje muri ya nama ya majoro karangwa noneho ubwo hari harimo n'abantu n'imirambo y'abantu bamwe batangiye no guhumura kugira impumuro itari nziza urumva harimo abadamu bafomo inda bari batwite hari abandi ba uko wica abantu hari ibindi byinshi cyane bishobora kuza bidafite impumuro nziza n'imvura nono bivanze n'imvura imvura nono n'akazuba karavuye biza kugera ahantu amaze kubashimira ati rero mutangire mu bahambe bose ati buriya mureba ati hari indege zirimo z'abazungu satellite zirimo zibareba ati hari ibyuma bita satellite birimo bireba uko mwagiye mu batemaguru bakora ahangaha rero murebe ahantu mujya kubahamba batangira gucukura hafi aho ngaho abajya gucukura mu nkengero z'imirima abandi bakicukura hafi mu nkengero buriya iriya Kiliziya ya Mugina njyewe nkeka ko usibye ko hari aho twagiye dushingura hari imirambo twagiye dushingura ariko nkeka ko njya nibaza niba yararangiye kurikije abantu bari barahashyinguye bari barahahungiye njya nibaza niba yaraharangiye kuko ntabwo abantu bahiciwe barenga bari munsi y'ibihumbi 40 hagati ya 40 cyangwa 50 ariko ubunini nayo mibare ihageze nabo dukurikije nabo twagiye dukura hirya no hino kudusantere hirya aho ngaho noneho majoro ati mu bakura ahangaha kugira ngo satellite zidakomeza kubabona ngira amahirwe umwana umwe twari twariganye muri primaire angezeho asunitse agiye kumpamba ndavuga ni hahandi nta kundi byarangiye nari nzi ko agiye kumpamba ndi muzima nta kundi ngiye kumuhendahenda mazina ye murambabare mazina ye namaze kwibagirwa ndamubwira nti wambabariye ntumpambe ndi muzima ati marise urimo uracyari muzima we yaranyibukaga ati uracyari muzima ndi muzima ati rero bavuze ko tubahamba muri bazima ati gerageza urebe ukuntu uva ahangaha ati sinzi ukuntu nibo bigenze ntisubura abona ndibo bigenze gute ko ntabasha kweguka ati kurura kururuka ugende urebe ahantu ujya ati bitabaye ibyo ngibyo turaguhamba uri muzima ati niryo tegeko majoro amaze gutanga nuko tewe mu gukururuka kwanjye ikintu uko nagendaga byari kugendesha ikibuno afata hasi nkagendesha ikibuno
gutyo gutyo ngira amahirwe nkora nambuka nakoze nka metero magana ngahe hafa ncungana no n'amasaka ahantu amasaka yarahinze munsi yarayabapadiri hari ndakeka aho amasaka yarahinze nshaka guhungiramo ngezemo ngiye kwambuka umuhanda pe umuhanda gahanda k'igitaka kugira ngo ninagemo umwe mu bantu ndavuze ngo nyamara ngo uriya muntu muretse akagenda ngo ashobora kuza bavuga umunsi umwe iryo jwi naryumvise ariko sinzi sinakubwira ngo ryavuzwe na runaka ngira amahirwe ninjira muri ayo masaka ubwo ni kuri 26 ayo masaka nyinjemo nirirwaho ngo ndagenda ndyamamo ntangira no kurya ibyo bibabe byayo ibyo umuntu yakwita ko ari imisigati yabyo sinzi kuri mu byite ariko kubera ukuntu umuntu yabaga ameze no gufata amazi ayandi imvura aho yaguye ukajya ufata akababi ukanywa kugira ngo urebe ko washira inyota gutyo biza kugera ahantu ku mugoroba uko majoro yababwiye ati nkurikije ibiganiro turimo kugirana na prefe wari prefe icyo gihe wayoboraga prefecture ya Gitarama twavuze ko tugomba kuzana abakuruwa ruje bakabakura aha ngaha bagatwara urumva wasangaga harimo abantu we nk'umwana batemye akaboko we aracyabasha kugenda n'amaguru urumva harimo nk'umuntu wabonaga we bamutemye wenda nk'igitsi ariko arabasha gucumbagira akaba yabasha kugenda yabasanzemo arangije baravuga ngo baze kubatwara kuruwaje ize kuza kubatwara ibajyana Kabgayi kubavura mu bitaro noneho bigeze numvise icyo kintu cy'uko hari imodoka ya kuruwaje ishobora kuza gutwara ariko harimo harimo n'andi mayeri yo kuza kubafasha guhamba batwebwe bandi twahagumye aho ngaho kuko no kuza uraza gusanga ko bazanye na caterpillar caterpillar barayizana ije gucukura ibyobo nibyo bashyizemo abo bahambye ari bazima noneho ndavuga ngo barababwira abari bagekanyakanya batari bakubiswe cyane barababwira ngo nibajye ku biro bya komine Croix Rouge bariho ziza kubasanga noneho iryo mba nditaye mu gutwi ndavuga nti uko byagenda kose nanjye aba bantu nza kubiyereka ku munota wa nyuma bashobora kuntwara funga umwuka funze umwuka mu masaha 9 ariko so ntago ari kuri 26 hari hamaze gushira nk'indi minsi nk'ibiri ku kuri 27-28 muramba bari amatariki tuba tutashize igihe kinini abarimo kuri no kutayibuka neza wenda bitanavaho umuntu ayobye abantu noneho tuza icyo gihe hageze nanjye nsohoka mu masaka njya ku biro bya komine umunsi bari bavuze numva bari bavuze bati turabatwara imodoka za Croix Rouge zirabatwara kwa muganga abavurwa bavurwe naho nanjye ndakururuka uko byari uko nagomba gukururuka ndagenda njya kuri jardin ya komine nicara mu bandi mu zindi nkomere zavuye kuri paruwasi ya Mugina izarokoke izitwa ko zarokotse abafite ibisebe abakubiswe bihosho mu gahanga hakaba hatagaragara ababikubiswe mu rubavu akaba utahabona urumva bavanga bari twari tuvangavanze cyane
bigeze asa cyenda ngiye kubona mbona twumva imodoka ziraje ni ama modoka ya Croix Rouge ashoreranye na Caterpillar ahamba abantu bari bakiri kuri paroisse barabahamba baraha basa nabo basaga nabahaboreye urumva ne nkanyuma y'iminsi nk'ibiri noneho babahambye bagenda bacukura ugeze kuri paroisse na hakwereka na ahantu hagaragara bagiye baracukura bashyiramo ahandi bakagenda bashyiramo gutyo kagenda nanjye nicara muri babandi bitwa ko ari inkomere ngize uko bapakiraga wari kukwereka uburyo bapakiraga muri za kamyoneti zabo bapakiraga nk'upakira imizigo y'ibiribwa cyangwa se ibindi bintu bakanagamo ntibitaye ngo wakomeretse mu mutwe ntago bitaye ngo bagukubise urubavu barumenye ntago bitaye kukuvuga ngo ikirenge cyabo bagitemye bakanagamo ariko n'umuntu uko ni wose uribaza niba umaranyije igikomere iminsi itatu cyangwa ibiri uko bigenda kose watangiye kunuka noneho nanjye banshyira muri kamyoneti gutyo bariyeri kurinda tugenda kugera i Kabgayi bariyeri yose twageragaho Majoro Karangwa ati bamubona bagafungura babona Croix Rouge bagafungura gutyo bariyeri ya nyuma nibuka twinjira muri gitarama ni yabajije ngo izo nyenzi muzijyanye he bati tugiye kubicira mu ngororero bavuga ahantu kure bagiye kumva umuntu uko bagafungura bagahita bamenya n'ibyo ari byo baragenda batunaga mu bitaro aho ngaho nibuka ko nagiyezeyo kuri 28 niba nibuka neza z'ukwezi kwa kane mu bitaro by'i Kabgayi ari kuhagwa imvura wa mugabo harakugwira imvura ya yindi tebwo banagaho ngaho sinzi uko ndi buhave no kugenda ni ikibazo kera kabaye ndakururuka ngira amahirwe ngira ahantu hatari imvura itarimo kugwa nk'uko hanze yagwaga ngira amahirwe mpageze ngenda nkuruka ninjira muri koridoro abayinfermeri bari aho ngaho barambona bambonye bati hari harimo umwe w'iwacu tuziranye ariko nawe wigaga mu ishuri ry'abayinfermeri ry'i Kabgayi ambonye ati uracyariho ninda cyariho ati ngwino nkwereke aho ujya kuburyamye turebe ko twaza kubona abaganga bakakomora aramfata antereka ku kagare arancunga njyana ahantu mu kumba turangije atangira gushaka imiti yo komora ibisebe ariko ubwo urumva nawe arabikora harimo acungana n'interamwe zishobora kwinjira mu bitaro i Kabgayi abahazi kubahazi cyangwa se baba bazi ubuhamya bw'i Kabgayi hari harahungiye interahamwe zose z'igihugu niba ari uko leta y'abatabazi ariho yari iri birashoboka noneho bajyaga kwica bakaza no kwica mu bitaro kwica ari umurwaza uwo babonye atambuka hafi aho ngaho bapfaga kukubona ugaragara cyangwa se ufite uvuga abasirikare bakagutwara noneho rimwe bakajya bajya no kwica nabo mu seminari i Kabgayi haba iseminari amaseminari abiri intoya n'inkuru hari ishuri rya segonderi ibyo byose aho hose muri izo nzu zose zari zihishemo abatutsi ariko noneho bakajya b'abasirikare bakajya bajya kubica nijoro bakaza gusoreza mu bitaro no hambereye ihurizo rya mbere rikomeye cyane nkibaza ngo
bajya kumva kumva umuntu arinjiye mu gicuku umusirikare arinjiye mu gicuku yambaye uniformu atari ko atabatutsi bari hari ntibashira ati wagira ngo umuntu arajya kubajugunya muri Nyabarongo hakagaruka abandi atari kuwunda hangabo nta wundi ubu nta bandi twabona amahirwe gye icyanyije wakuragaho irido aho nari ndwariye hari hazengurutswe n'amarido makumbo kari kazengurutswe n'amarido kwa kundi kwa muganga ngira ngo urabizi ko biba bimeze aneho yabona uburyo mpfutse ibaza umuntu apfutse mu mutwe apfutse mu mugongo apfutse kunda yareba yateraho ijisho yakumva n'impumo itari nziza ati uyu nguyu azapfejo twigikomereze tujye gushaka abandi bazima umunsi wa mbere ukarangira uwa kabiri ukarangira uwa gatatu ukarangira mbaho ngaho muri iyo turoma abo basirikare baza guhiga abantu saa sita z'ijoro gutyo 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 kugeza wenda nihuse hagati aho ngaho ni ukuvuga ngo washoraga isaha n'isaha bari barambwiye bati uwe mwe infirmeri yambwiye ati nunabasha no kugenda usibye ko muntu utabishobora uzahita uhura n'umusirikare azahita akwicira aho ngaho nta kubaza ngo azabanza ati dore akantu uzajya ushaka kwihagarika uzajya wihagarikamo asari n'akantu nkajya ariho nzajya nkorera za bezo zanjye zose ariko tubaye muri ubwo buzima abari hanze nibo barabatema uko bashaka kugeza ku itariki ebyiri ariko hagati aho mu matariki muri za mu kwa gatanu hagati tukumva amasasu menshi amasasu menshi uko tuyumva bamwe bakajya tukajya twumva batubwira ngo ni inkotanyi ngo zageze za Ruhango ngo ni inkotanyi zigeze inyanza wowe niba ari ubwoba bwinshi twari dufite ukajya wibaza uti inkotanyi zatangira urugamba mu Mutara zaba zigeze inyanza gute ukahakana ntubyumve muri make nihuse ku itariki ebyiri z'ukwezi kwa gatandatu nagiye kubona mbona wa mwe infirmeri mu gitondo araje ati marise ati kanguka ati byuka afatana na mugenzi we banshyira kuri burankare banjyana mu ihema inkotanyi zari zateguye twara tuzishimira sinzi uko tuzazishimira buri gihe icyo tuzabona tuziha ariko dusanga bubatse ihema arambwira ati tugende tugushyireyo tukigerayo dusangayo abahungu b'abasirikare baduha amabiswi muri make ntarondogoye ntavuze byinshi ibindi byaza nyuma nibyo wagiraho amatsiko ariko ubundi urugendo rwanjye muri make ni uko nguko rumeze ni rurerure hari byinshi wavuga kuzageza wenda ubonye ushakishije ukabona bene wanyu ariko ubundi cyangwa se n'ubuzima bwa nyuma ya 94 ariko ubundi muri jenoside hagati urugendo rwanjye n'ubungurwa nizeye nkovu zigaragara specifically wowe udashobora kwibagirwa buri uko ubirebye ishusho ya jenoside byoroha kugira ngo ihite kugaruka mu maso mfite inkovu yo mu mugongo habereye sitori ku Mugina abantu nawe mwararokokanye bahasigaye pardon sore sore abo muri famiye muri famiye ntawe nsigaranye uwo nsigaranye dore nguyu muri kumwe ntawe wundi nabyo birafasha kuri sitori kuko bati nasigaye gutya wenda nyuma nibwo niyubatse abene gatambira usibye abari barahungiye Bugande nta n'umwe wasigaye hariya nta n'umwe mfite abari bamurego bose bari Bugande nta n'umwe wasigaye buri twagiye ubwo mutu
uwatubwiraho gato nyuma ya genocide ubuzima bwagenze gute umuryango wawe wasigaye uhagaze gute kugeza kamanze jewe iteka iyo ndi mu gutanga ubuhamya ngira ikintu ikintu kimeze nk'ikiniga iyo ntekereje uburyo nkutanye inzira zaciyemo kugira ngo ziturokore ubuzima ndi mu bungubu jewe mutegembo ntekereza ko ni Imana akore bunkotanye keretse uwo twaba tuzabyumva kimwe nawe afite uko abyumva biramureba n'akazi ke ntabwo nabimuhora ariko uko nasigaye ngerageje gusubiza ikibazo cyawe umuryango twari abana umunani n'ababyeyi babiri ubu nsigaye kundeba nagerageje kubyara nagerageje gushaka umugore ubu mfite umugore n'abana batatu abo nafashemo umwana umwe mwitirira mukuru wanjye iyo bishoboka ngo nzabyara umunani nk'uko data yari yarabubyaye nari kuzabafata bose nkagenda mbita amazina y'abakuru banjye nashoboka wenda nkagira n'uwo nitirira data ariko n'ubundi mpora mbazirikana nyuma yaho muri 1994 nibuka ko leta yavuze byihutirwa iti abari bageze mu wa gatandatu w'amashuri yisumbuye bo turashaka ko mujya kwiga nuko nahise njya kwiga banjyana njya kwiga isave ndarangiza njya kwiga muri kaminuza i Butare naho mpiga uko nari nshoboye rimwe na rimwe ariko byari binagoye no kwigana n'ubwo buzima wiga nta muntu uzaza kugusura wiga nta muntu utekereza ngo ngize ikibazo namubwira akamfasha ngize ikibazo namubwira akaza akandwaza twabagaho gutyo akenshi usibye ko atari nanjye njyenyine nzi nuko nguko nabayeho gusa ngira naje kugira amahirwe ari mubyara wanjye umwe wari waragiye mu gisirikare ndi save aza kundeba aza kunsurayo nawe arimo abaza amakuru ati kwa runaka hasigaye nde ubwo arimo arabaza bene wabo arimo arabaza iwabo ndamusobanurira byose ngira n'amahirwe n'abayobozi baramwumpa tujyana aho yakoreraga ni Nyamagabe aho bita Kizi ubwana za Nyamagabe mu gasantere kitwa Kizi niho yakoreraga noneho ma ndangije kwiga uko nari mbishoboye kuko ntabwo ari buri wese icyo gihe wari ushoboye kwiga uko byagombaga ntabwo ukurikije nkanjye ahangaha ngira inkovu mu mutwe na n'ubu ndacyayivurwa yego nafashijwe n'imiryango yarokotse yari bishinzwe nka farje nshimira cyane nabo baramfashije ni ukuvuga ngo kugira ngo iyo nkovu nyikire cyangwa zitanteza ibibazo hari imiti mba nkumva gufata kandi henze ntakundi rero wabigenza ugomba kurwana n'ubuzima ukayibona ugakomeza ukayifata ukabaho ngarutse rero waruvuze uti abo mwarokokanye iwanyu mu muryango wacu mpagaze gutyo genyine turi ku ishuri nigeze twigeze kugira gutya ariko twari tukiri muri za secondaire twigeze gutekereza ngo wakurikira hamwe ry'abantu basigaye ari bonyine ariko dusanga bidashoboka nabyo dusanga atari byiza kuko yibuka yari yaramaze kubaho ihagarariye abarokotse bose dusanga nta mpamvu ariko
ubuzima bwanjye bundeba nibwo natangiye gutekereza ntari kubu kuko nari mfite ikibazo cy'izo nkovu akandi gahinda nari mfite ni ukuvuga ngo nzabona umugore unyemera nishaka gushinga urugo nzabona umugore unyemera kuko urumva iyo abantu bakuvugaho akenshi ngo ninje muri detail nyinshi cyane ubwo ngubwo uraza kumva bari iyo abantu bavuga bati runaka afite imihoro myinshi cyane hari n'abavuga ngo nicyatuma ubyara nacyo ntikikibaho baragitemye ubwo nawe urabyumva uri mukuru ukabaho ngaho buri wese akaba arakumva etikete yawe cyangwa se ikirango cyawe kikaba ari wa muntu utemye ubundi nkagira ikibazo yego birumvikana iyo ibintu byaje nk'ubwo ngubwo ugerageza kwirwanaho ngira amahirwe kaminuza uko nari nshoboye ndayiga uko nari mbishoboye ndangije mbona akazi muri ONG imwe n'abasore twabanaga turakunda abasore b'abaseribateri mujya gutya mu gasangira akazu tubaho ndakora udufaranga turingane turaza kugeza ubwo ntekereje no gushaka umugore umugore nshimira mfite umugore nshimira unkunda nanjye kandi nkunda kubera ko yanyemeye ukundi kuko ntabwo ari buri mukobwa wese wapfa kukwemera uko uri si uko nari umusinzi si uko nari umunywara umugi nikangaga ngo ese nabona izi nkovu mpetse ahantu hose ntazagira icyo azabona ntazabona ko ari inenge ugahora uri muri utwo muri ibyo bitekerezo ikindi mpora ntekereza nubwo igihe nari ntangiye kugira uburwayi bwatumaga ngira ibibazo bikomeye cyane uburwayi bukomoka kuri jenoside ngeze ahantu ngira ibikomere bitangira kungaruka ni nyuma y'imyaka yari ngeze mu myaka 30 n'ingahe umuganga witwa Dr. Nason nyakwigendera imana yaramucyuye yitabye imana ari mu bantu bankoreye consultation cyangwa se bansuzumye ambwira yarankansorinze ambwira ati rero tugomba kwiyakira ukuri nicyo gisubizo cyonyine cyo kintu yambwiye uza kugira ibindi byago mbyara umwana wa mbere yitabye imana kivuka afite nk'imyaka nk'itanu cyararwaye yitaba imana uwo munsi nibajije ngo nzi ko hari abantu babyibuka kundusha nkanabazirikana nkabashimira ariko umuhungu wanjye nari nkiri umusore nari ngikunda umupira cyane nari na mwese Ronaldo niko yitwaga noneho Ronaldo ariko original gifaro abazi iby'umupira ubwo banezere ko bamenye ibyo ari byo yapfuye uwo munsi nagiye ahantu ndicara mu cyumba cyanjye n'umugore ntabyo azi ndarira bya bindi byo kuvuga ngo ndirire amarira anshiremo ikindi nakubwira ku byerekeranye n'ubuzima bwanjye bwite iyo nagiye kwibuka kuri 26 nagiye iwacu kwivuka aho ngaho natemewe ku mugina kuri 26 ngomba umunsi wose numva mfungutse iyo hagize utanga ubuhamya nkakenera kurira njya ahantu nkarira nkihanagura bikarangira nkakora ku buryo nta muntu muto ushobora kubona ko narize ariko mba mbikeneye mba numva mbikeneye iyo navuyeyo namaze kwibuka mba numva ubuzima bwagarutse kuri njyewe.